Banyarwanda banyarwandakazi mukomere nongeye kubasuhuza muzi ko icyumweru cyo kwibuka cy'icyunamo kigiye kurangira muri iyi minsi y'icyunamo mwumvise ubuhamya bwinshi bw'abantu barokotse hari abavugisha ukuri ariko hari n'abashyizemo akabyankuru bashinga ibinyoma uwisonga nje kuvuga ni umugabo witwa Paul Kagame muzi ko Paul Kagame yigeze kuvuga ngo yarafite ngo niba ari mwishywa we niba ari mwene wabo w'umukobwa ngo wigaga ku karubanda ngo bakamukurura amazuru ngo bamuza ko ari umutotsikazi ndagira ngo uyu mugabo ko ikinyuma cye ari cya Semuhanuka Paul Kagame ndagira ngo uri ku ishuri ryo ku karubanda yizwemo n'abantu b'amoko yombi abatutsikazi abahutukazi yewe niba n'abatwa harabonetse abiga barahise ariko kugira ngo ukuremo umukobwa ngo ni uko mufite umupfana wishye ngo bamukuriye izuru ese abandi batutsikazi bari bahari ko batabakuriye amazuru wawe yabarushaga ubututsikazi iyo ubeshya ishyira mu gaciro urebe ibyo ubeshya ubeshya kera ukagira ukibeshya Paul Kagame nkwibarize wagenze mu Rwanda igihe kirekire wagiye uza kenshi ugacumbika kwa nyogosenge Gicanda umwamikazi Gicanda wahoze ari umufasha w'umwami Rudahigwa igihe wazaga ntugire ngo serivisi z'umutekano z'u Rwanda zari zibizi kuhaza ariko ntacyo bagutwaye wavuze ko atembere na Kigali ntacyo bagutwaye none se rwako iryo zuru ryawe bataribonaga kuki batari ku isi wagiye ubeshya rwose ukabeshya n'ibeshyeka uzi ugiye kurasa indege umwamikazi Gicanda yari i Buruseli abaracumitse bene wabo baraguhamagara kubaza ati ese ku mwamikazi ashaka ko wagumye hano kugira ngo intambara ibanze irangire ya urabivugaho iki waramubwiye ngo natahe ngo ntabwo byagaragara neza umwamikazi ngo bumvise ko yahunze ariko muri iyo minsi ntashize iminsi ine indege urayihanuye utegeka Marcel Gatsinzi uriya General Marcel Gatsinzi wari umufara kurangiza umwamikazi Gicanda niyo n'amabanga wahishe twe turayazi turakwibutse icyo ni kimwe icya nyuma rero kiriho ejo bundi nyuma y'imyaka 30 irenga uti bishe mubyara wanjye witwa Florence yicwa n'umugabo bakoranaga muri Pinike ubu Florence wawuvuga yitwa Florence Kagoyire yakoraga muri Pinike koko yaratuye hariya hafi ya Ecole Belge akaba umudamu umugabo wari epfo wari umwavoka witwa Epangirunkatsi byagenze bite mu gihe cy'intambara ibyo mupfundikanye mu beshyi ukuri turakuzi umudamu yarihishe n'abana be arihisha koko kandi aho yari afite umutekano wowe mwohereza abantu basirikare bawe ngo nabagene bamukuru iyo bamuzane bamugezeho umudamu arababwira ati mugende mubwire ko aho ndi mfite umutekano merewe neza nkurikije amasasu arimo kuvuga mu mujyi ko nta kitwemeza ko twava hano tuzagere ku murindi aranga abasirikare baragenda basubirayo bakubwira ubwo raporo bakubwira icyo umudamu mubyara ababwiye urongera ubasubizayo urababwira ngo nibagende bamubwire ko byanze bikunze agomba kuza yakwanga bakabica bose n'abana batabariye ibyo niko byagenze baraza bongera baramubwira bati ngwino afande tubwiye ko tugomba kujyana nawe umudamu aranga yanze nk'uko babitegetse bose babanyuza mu rusasu icyo cyaha rero kikutera ikidodo ku mutima ku byo nyuma y'imyaka 30 ubonye ko ugomba kubeshya ukavuga ko ngo yishwe ngo n'abahutu ngo wabakoranaga muri Pinide ngo niwamwicishije havuga ibeshya umunyarwanda
ko mwabaye iteka mukuri ryaha mukabigirika kubandi. Paul Kagame niwe wicishije Florence Kagoyire Madame Epa Ngirumpatse. Ibintu pfundikanyemo n'ibinyoma n'ibinyoma. Banyarwanda banyarwanda kazi, mumenye ko muyiwe n'inyamaswa yitwa Paul Kagame nikaryababo ukori washaka gutanga ibitambo by'intambara yawe, gutanga itambo ku mwami kazi Gicanda ntacyo abatu bari baramutwaye, ariko ngoma ya Kayibanda Gicanda ntacyo bamutwaye, ariko ngoma ya Habyarimana Habyarimana ntacyo bamutwaye, ariko wowe mwishywa we niwe wamwiciye. None urahindukira wica na mubyara wawe Florence Kagoyire Madame Epa Ngirumpatse, havirikira uri wipfundikanya ukuri kurazwe. Banyarwanda bagira ngo atakaze nguko kuri uko guteye nguko Paul Kagame n'uporo bwe mu binyoma mu bibesho bye. Imana tugira nuko Imana igiye kumukiza u Rwanda. Urakoze.